ntabwo hari hariho uburyo bunoze mu byukuri bwo kugaruza aya mafaranga ubundi iyo umuntu yanyereje amafaranga ya leta ajyanwa mu rukiko akaburana yamara kuburana mu rubanza wenda rumukatira tubwi niba bamukatiye igihano cyo gufungwa rukanategeka ko rukanahita runategeka ko agomba kugaruza ayo mafaranga ahanini rero wabonaga minisiteri y'ubutabera igenda ikaburana ndetse ikanatsinda ku manza nyinshi zitandukanye ariko bigasa nk'ibirangirira aho ngaho ubu rero kubera ko amafaranga bigaragara ko aba ari gukurikiranwa mu karere mu by'ukuri umuntu watsinzwe cyangwa se umuntu wanyereje amafaranga aba ari abaherereye mu karere ubu hari uburyo minisiteri y'ubutabera igiye gukorana n'uturere kugira ngo uturere dufate mu nshingano yo kuzajya dukurikirana amafaranga yanyerejwe ni ukuvuga cyangwa se ibigo bireba ni ukuvuga niba umuntu yanyereje amafaranga y'akarere runaka ntabwo bizaba biha ngombwa ngo abe ari minisiteri yaburanye rwa rubanza minisiteri y'ubutabera ijya gukurikirana ayo mafaranga ahubwo akarere kanyererejwe amafaranga niko kazajya kayakurikirana cyangwa se ikigo runaka nicyo kizajya kijya kuyakurikirana ubwo rero ni uburyo bwiza kubera ko mu by'ukuri habayeho kunoza kubera ko mu by'ukuri icyo kigo cyangwa se ako karere niko kaba kazi ko uwo muntu niko kazajya kabikurikirana mu buryo bwimbitse no mu buryo bunoze kubera ko ariko kaba gafite amafaranga niko kaba gafite uwo muturage niko kaba gafite kazi neza aho gashobora gukura ubwishyu kuruta uko minisiteri yabimenya minisiteri y'ubutabera yabimenya ku rwego rw'igihugu ikindi kiriho ni uburyo bunoze bwavuguruwe kandi bugiye gutangira gukoreshwa icyo twise automated system ubu ntiburarangira ariko bugiye gushyirwaho buri kunozwa buri gutunganywa ku buryo hazabaho kugira ngo umuntu agiye gusaba serivisi runaka kuvuga umuntu azajya ajya gusaba serivisi runaka tuvuge niba agiye nko muri banki cyangwa se agiye gusaba indangamuntu cyangwa se agiye gusaba ikindi cyangombwa icyemezo cy'amavuko cyangwa se ugiye muri minisiteri runaka gusaba serivisi runaka noneho nibashyira amazina yawe nk'umuturage muri mudasobwa bihite bigaragara ko hari umwenda runaka ufitiye leta ugomba kwishyura kubera rwa rubanza runaka watsindiwemo aho ugomba guhoroza amafaranga ya leta icyo gihe rero kugira ngo ubone ya serivisi ushaka yaba ari muri banki yaba ari amazi yaba ari amashanyarazi yaba ari serivisi runaka ukeneye ku gihugu cyangwa se kuri serivisi y'abikorera icyo gihe kubera ko mudasobwa izaba yagaragaje ko ufite ikirarane cy'urubanza cyangwa se cy'amafaranga wanyereje mu kigega cya leta iyo mashini irakurega kubera rwa rubanza noneho usabwe kubanza kwishyura mbere yo guhabwa iyo serivisi urumva ko ni sisiteme y'ikoranabuhanga mu by'ukuri yari itaranozwa ariko ishyizweho igiye no kurangira kandi izadufasha mu buryo bwiza mu buryo bworoshye bwo kugaruza aya mafaranga yanyerejwe mu kigega cy'igihugu ikindi ni uko hari amategeko amwe atarakoze neza adafasha mu by'ukuri mu kugaruza neza amafaranga ya leta uburyo ayo mategeko yari yubatse ntabwo byafashaga mu buryo bwihuse mu mategeko nayo ari kuvugururwa kandi mu gihe kitarambiranye turizera ko muri 2017 ariyo sisiteme cyangwa se ubwo buryo bunoze bwo kugaruza amafaranga kimwe n'aya mategeko ibi byose bizaba byamaze gushyirwa mu bikorwa ku buryo ifasha mu kugaruza amafaranga ya leta